Aba bantu barampemukiye mu buryo bufatika, bro. Abo bagenda bantuka. Ay, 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 ay. Ni gute se ntaza mu nkoko, man? Abanyamakuru nirwo nkorera amafirigo bakananyambura, ntabwo bashobora no kunyinira indirimbo. Abafana banjye nari narifondeye, channel barayijyanye, ntabwo bazongera kumbona. Ariko inkoko nayihamagara ikaza, nuko bimeze. Zari zije disi. Si bwiza mbese? Wariye n'umuntu wahamagara kuri phone ntakwitabe, wakunda ikimera? Amaji bigeze kumubwira ibintu nk'ibyo, ahita avuga ngo akinjiye mu nda y'impyisi gakurwamo n'amahiri. Ntabwo se ari amafaranga yatumye ajya muri Coke Studio? Ayo ngayo aya mpereye urwo rugero. I Nyanza. Amafaranga Coke Studio yajyayo n'amafaranga. Arayoka, arayoka. Tukanazana ibintu byacu mo hano ni bibi cyane. Ibintu bya na Melody ni bibi cyane. Oh, ibintu byo kubwira abantu ibintu bitanabareba, bajye bumva indirimbo ze, nanjye barebe inkoko zanjye, nuko bimeze. Nyine njye naganishaga ku mugani Yesu abwira ngo amusubije uwo muntu aho kwakaga umufungo. Ni ukuvuga ngo ngo aramubwiye ngo akinjiye mu nda y'impyisi igakurwamo n'amahiri, ibyo. Byari byagenze gute se? Riderman nose ninjye wabimwise. Niko iyo sake wayize Riderman. Si nguwo ari kwibwiye se, ibyuka izindi zikirya. Muri salo uganiriza abantu, ntabwo uratanga inkwano, papa. Kiganza afite ikihe kibazo? Wowe nta kindi kintu nareba. Ndashaka kumukuramo n'irapana. Reka gukingurira ikijuju ngo bigaruranira. Mfashe, ntugire ikibazo, nta kindi kintu dukora, nta kindi kintu. Yewe, ntari yinze se nanjye. Gikubita amagi, ushyiramo akantu ko kuyakubita muri 45. Ntabwo kumvamo kane gatanu mu majwi yose kugira ngo nyine umunyu uhure n'ibitunguru. Kane gatanu we, ahubwo njye ni kwiyumviramo ibindi. Nsange mu cyumba ako kanya. Ntari ndaya mbaya. Pasiteri. Pasiteri bamwita nde? Pasiteri wa uri gukora hariya ku ntara. Nyine yitwa ngo iki izina? Pasitori. Amazina yawe, amazina yawe? Basikete. Hanyuma ushobora kutubwira nk'imyaka ufite? 14. Ufite imyaka ingahe? 15. Usye urabeshya, ufite imyaka ingahe? 14. B'i Kigali bambwiye ngo nkujyane i Kigali. Reka da, barambujije. Kubera iki? Barangogararara kubisa agahanga gatoya kubisa. Zavuyemo. Impamvu zakuka ni amabuye yazikuraga. Amabuye se, ibuye riraza rigakuka? Cyangwa abarwaye imvunjamani. Oya, amavunja se urabona kubera yuko se Abarwaye imvunja nuko zakize. Imvunja ziba zaravanyemo n'amano akacimbo. Amano se avamo kubera imvunja? Eh. Uyu havamo inzara nyine zikamera uko. Zavanywemo n'iki? Reka reka, none se amavunja aterwa n'iki? N'imirire mibi. Waba wariye neza, winereye icyayi, ivuya rikinjira hehe? None se iyo wariye neza uba wariye iki? Mu kirapa gasetande. None se iyo wariye nabi uba wariye iki? Ibijumba ukarenzaho 20 z'amazi, ngo ubwo nawe urariye karafurere. Kariya kantu yambaye ku ijosi. Ahangaha soma hano turebe. Kanditseho: "Rucundo rwanjye, buzima bwanjye, nzagucunda gushika." Ukura umuntu muri poubelle, ukamuha nyina, ukamukarabya, ukamuziga, ukanamwambika. Urantangaza Yesu we, urantangaza Yesu we. Umva sha, nyuma yo kuvanaho umudigi, aragira agiye kubatizwa. Umudigi barawusatuye, ahita ajya kwijyana. Nyuma y'uko abazungu bafashe ikidigi bakagisatura. Ariko buriya wagiye kurubagisha he? Nawe nzagenda njyana y'umudimbiri wanjye naho bawusature. Aze nkwibarize, basanzemo byeri, basanzemo ubushera, basanzemo iki? Yewe data we, ariko Mana. Mana yanjye, Imana igira neza. Ahise agenda, baramubatije, aba umwere. Nyuma yo gukora ibyaha byo kwisatuza umudigi, Imana yaravuze ngo Mu maso hanjye nta n'umwe. Nabonye ukuruta gitego natsinze kare. Hey, uri irembo ry'ibyishimo byanjye. When you go, I go with you. When you stay, I stay with you, mama. Bwiza bwanjye. Get my eyes on you, both on you. Do you see what I see? I surrender all to you. Are you feeling, oh, what I'm feeling? Uri soko y'amazi yonkizi. Wowe urazana umubonsano, sitiyu yari ihagaze buri ntambwe nk'eshatu hari hahagaze umusitiyu. Umugani, uriya muntu abazana umuntu wi Urimo urazana umubouncer bashobora gukora hano kuri harya aka kantu bakita Mukagwirirana. Aka kantu bakita gute? Nyababyeyi. Bashobora gufata kuri nyababyeyi bagakoraho gutya gusa, ukarwara umwaka wose. Harya niki banyweramo amata buriya? Igice Niki banyweramo amata? Igicundi. Eh? Igicunda, icundi. Amatsiko yose arashize, kumbere si ibyago bivuze gusa, uko nuko wangize ngo nsigira akana keza uzandongo.